Chantal aza muri uru rugo ariko icyo nabonye cyo bibazo yari afite yari wa mwana uri hasi utabasha kuba yakwicara nimba aryamye akeneye umuntu wo kumuhindukiza ntihindukizaga icyo gihe tumu akiza nuko nguko yari ameze Chantal ariko aho aboneye akagare abasha kukajya yabashije kujya akajyamo atarabona akagare kubera ko atabashaga kugenda ntiyabashaga gukambakamba ngo yidekurase nyine ava hari yegere aho abandi bari hirya. My name is Tatina Rushanta. Nari shimye kuko ntabwo nashobora kugenda nshaka kwituma byaranguraga kugenda. Arazamo aha muri bari paralela ari mu kagari kagatwaye akageramo agakoreramo twitozo yananirwa kongera kujya mu kagari ke akagenda numva ka kagare niko kamufasha kugera hanga niyo maguru ye nuko kera mahora gahasi nashobora kugenda ariko aho mbona igare nshobora kujya gusenga kwiga no gukina n'abandi bantu. Once we provide them with the wheelchair, their life changes completely. They start having hope in themselves. They start having hope in their future. When I to study, I want to be the journalist.